reka mbanze mbaza ababyeyi baba bafite abakobwa mamubagurisha. Kabiri, ese njye ufite umuhungu njye mba nararareye mu ishyamba ko muvuga ngo ni ikamba ngo ryiza ry'ababyeyi njye ntago mba ndikwiriye, ntago mba narareze neza. Icyo kintu rwose iyo myumvire muyikureho. Umwana wese ni umwana, umukobwa ni umukobwa, inkwano ubundi nishimwe ry'umukobwa ko yemeye kurongorwa, ntabwo ari ishimwe ry'ababyeyi ryuko ngo umubyeyi yareze neza. Gese narereye kwa Kabuga azaguhitana. Hari abadamu bangahe twaganiriye bafite imashini mu nzu zabo. Ari umudamu? Imashini zibakorera imibonano mpuzabitsina. Hari uwo naganiriye nawe arambwira ati umugabo wanjye arangiza vuba ni nko kubita. Ati umunota umwe ni wo mwinshi. Imibonano mpuzabitsina ni igikorwa ngirana. Iyo uri kubikora wenyine ubwo n'uburyo bwo kwikinisha ukoresha imbaraga nyinshi cyane cyane ubwonko. Umudamu wikinisha ahura n'ingaruka. Cyambere guhorana ama infection, kabiri kutarangiza ugasanga ngo umugore ngo baramurongora ntarangize. Hari umukobwa twakoranye ikiganiro arambwira ati njyewe imashini nimfasha. Ati nyamara nigize no gukora ntago navuga ko ndi isugi n'abagabo rwose twaryamanye n'abasore. Atari ko imashini itandukanye n'abagabo. Sinzi niba warigezeho. Ngaho re ari umugani wa mu Kinyarwanda nk'ijambo asi ngijambo ribi ryakoze akantu katari keza. asi yawe none sasi n'abagore iriya mashini ikorerwa njya mbona hari n'abagabo nabo bazikoresha. Hari imashini nazo z'abagabo bakorera ibaho nayo. Ndetse ndaje nyikwereka ariko birahari pe, birahari kandi bireze. Ariko nababwira ngo kurushaho kwitekerezaho niko kurushaho kugira ubuzima bwiza, kuko uyu munsi urabikora ukumva biraryoshye, ukumva ni byiza, ariko tekereza kuri ejo uko bizagenda. Aho nagiye muri Tanzania sangaho ikintu cyeze cyane n'amarozi, ariko nabonye no mu Rwanda ibintu bisigaye bikaze. Mana yanjye ko biteye ubwoba ibi bintu. Ndavuga imashini bakajya bagira ngo ni ibintu mba ndi gupapira. Uwo yazira hari barazikoresha, ariko mu by'ukuri no kwiyangiza. None se ikibazo mise nibaza, hari igikorwa koze njye ntabashe kuvuga nkahita nibaza oya si wiseka nukuri nkahita nibaza ukuntu uri kubicamo amarengane. Oya nyine ibi wa mugani wawe ni ukwikinisha nyine ni ukwikinese. Nubonye ko ashizeho uduca ariko sinawe ujye ugira ibanga muntu, kuko hari n'abantu barinywa kubera agashungo. Ikigare agashungo y'ikigare mu yandi magambo. Hari umuntu baje ngo umugabo umeze nk'inkoko ku ruhande hariya uri kumva iki kiganiro ati hanyuma ngo umuntu ufite agatsina gato ngaho re nikabajije yego mbo hari abantu bafite igitsina gitoya ariko kingana, ariko wavutse ariko kingana ariyo mikurire yake. Icyo ntago wacyongera ngo bishoboke. Ahubwo nari umuntu ugira igitsina gitoya kubera kwikinisha. None uko wikinisha kikideforma kikava no mu mwanya wacyo kikigonda. Kadosos wakuye iki muri Tanzania? Muri Tanzania ikintu nakuyeyo special. GASARO TV. Bakunzi ba GASARO TV tubahaye ikaze murere mu mande zose z'isi. Ndabasuje cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange. Turabakunda cyane nkuko namwe mutwereka urukundo. Umunsi kwakiriye Asiya. Nyuma y'igihe kirekire cyane araje tubwira amakuru. Tubwire abagore b'iyi minsi. Shanya mvugira abagore asi ariko uyu munsi ntago mbavugira. Rwose. Urakoze cyane kunyakira. Ku batanzi nitwa Nyirashumbusho Asiya, ariko abakunzi ba GASARO twabanaga umunsi ku munsi usibye ko nari maze igihe ntahari. Ngira ngo hari duherukana umwaka ushize. Shaka bisi. Narindi muri business, narindi gushakisha nyine ifaranga. Narindi gushakisha amafaranga ariko naragiye no mahugurwa muri Tanzania. Yego.
nyuma yaho nza no kujya i Burundi mba nkirimo gushakisha nyine ibyabafasha umunsi ku munsi. Yego. Ubwo rero wari urimo uravuga ngo uyu munsi ntabwo uri buvugira abagore kuyihe mpamvu Sandra? Shaka mpamvu zuko ewana maze iminsi numva ibintu Asiya nkawe rero akenshi uravura ufasha abantu benshi, reka tuvuge ko wumva impande zombi, sibyo? Wumva impande umugore umugabo, ariko muri iyi minsi hari ibintu byateye uratubwiraho niba ari ukutuvunguriraho simbizi cyangwa se nimba nawe ujya uhura nabyo. Ati abagore muri iyi minsi bameze nabi mu kuroga abo bashakanye. Ibyo bintu ujya ubyumva? Ntago turi buze kuvuga ngo ni abagore babikora cyangwa ni abagabo babikora, kuko umunyarwanda yaravuze ngo utakaraba wese yano. Shatse kuvuga iki? Shatse kuvuga ko abantu babi ntago ari abagabo gusa, abantu babi ntago ari abagore gusa. Nkiriya nkuru y'uriya mudamu twariho wanze kurwaza umugabo we kandi arembye kandi nta wundi muntu wo kumwitaho, nyine urabona ko yagaragaje ubunyamaswa. Kandi ubundi umuntu mwashakanye navuga ngo niwe sano ya bugufi ubufite hafi yawe, cyane pe, niwe muntu wenyine ushaka kukwihanganira mu burwayi nka buriya. Urabona yabaye paralize, ntiyumva, ntavuga, ntabona, ntiyihindukiza, no ngo akeneye nyine wa wundi w'isano ye ya hafi. Buriya rero isano ya bugufi y'umuntu niwo mwashakanye cyane. Sandra, hari aho wagera mama wakaba atari ukenewe, akaba atari umwana wawe ukenewe, ariko akaba ari wa wundi mwashakanye. Urumva iyo bigeze mu kugukarabya biragoye kuvuga ngo umubyeyi niwe ukenewe cyane. Nkure mu papa ungana kuriya ntabwo wavuga ngo mama, kandi nk'umuntu ungana kuriya n'igihe mama aba atakimufite niho wavuga ngo umwana we baraza kumukarabya, uba ukeneye umugore wawe. Ariko se nimba yatugaragarije ubunyamaswa nka buriya ntacyo kuvuga wavuga. Gusa reka nkomeze abantu bananiwe n'urushako. Nakomeza abagabo bananiwe abagore babo babananiye, nkaba nanakomeza n'abagore abagabo babo bananiwe. Yego. Kuko ubunyamaswa bwo buri ku mpande zose, gusa hisi iri kutuganishaho ntabwo nzahariho. Shani habi. Urukundo n'impuhwe byagabanutse mu bantu, cyane cyane abashakanye. Asi uvuze neza, wa mugani impande zombi bananiranwa. Yaba umugabo yakunanira, yaba umugore yakunanira, ahubwo Imana ibyoroshye, kuko ntabwo muri iyi minsi byoroshye wa muntu we. Urahura n'umuntu mu mwaka umwe ati byaranze, ukumva nyine ko nimba umwaka umwe umuntu bimunaniye kuba yakihangana, ni ikintu gikomeye. Si ni ikintu gikomeye, ariko Sandra, hari ikintu nabonye muri iyi minsi, hari abantu basigaye babana gahunda ari ugutandukana. Umuntu umwe akaba afite gahunda yo kubaka, undi afite gahunda yo gutana. Urugero ugasanga nk'umukobwa agiye gushakana n'umusore, amukurikiyeho umutungo runaka, akaba afite undi musore bakundana ku ruhande, ariko akemera kubana n'uyu nguyu kugira ngo basezerane ivangamutungo mu gihe cy'umwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri, batangire kumwiyenzaho kugira ngo batandukane. Cyangwa se ugasanga umusore agiye kurongora umukobwa cyangwa se umudamu runaka, amukurikiyeho ikintu runaka, bagasezerana ivangamutungo, nyuma y'umwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri agatangira kumubanira nabi, akamunaniza kugira ngo bakunde bakore divorce. Uriya mudamu wa Safi niwe nakurikiye ikiganiro cye mu marira menshi, avuga ngo leta yakabaye ishaka ikintu ikora ngo nk'itegeko rirengera bano bantu. Leta yarabikoze, ahubwo ni amahitamo yayo. Yego, icyo ndacyemera. Kuko hari uburyo butatu bwo gusezerana. Gusezerana ivangamutungo rusange, ubwo ni uguhuza ibyo mufite n'ibyo muzabona. Yego. Hari ivanguramutungo risesuye, ukagira ibyawe nanjye nkagira ibyanjye, namuhahana akaza n'ivangamutungo muhahana. None se nimba twahisemo kuvanga umutungo, ni amahitamo yacu. Ntago nibyo abagiye kubana nabagira inama yo kujya mushishoza, ukavuga utese aho reka nguhe urugero sana. Njyewe umuhungu arandambagije cyangwa se umugabo arandambagije, ansabye ko tubana. Uyu musore afite inzu ye, yego, afite imodoka ye, cyangwa se afite inzu ebyiri, yego. Mu by'ukuri njyewe nibitahanwa nzatahana, bizava mu nkwana mpaye. Yego. Mu by'ukuri turavanga iki? Abantu natwe tujye tugabanya ubujiji. Nta na kimwe. Turavanga iki?
tujye tureka kugendera mu bintu by'ubujiji cyangwa ikigare ngo wumve ko ngo abantu ngiye batavanze umutungo ngo ubwo ngo nta bashaka kubana neza ngo nta rukundo. Oya no, muri Isilamu ndayikunda cyane. Muri Isilamu umutungo w'umuntu ni gatozi kuri we. Yego. Ariko ko mbona benshi basinya ivangamutungo. Nuvuga ngo mu mahame y'idini mwe mubigira mu masezerano, hari icyo bita amasezerano y'umwihariko. Ni amasezerano mwagiranye mu bwanyu. Ariko ubundi mu mahame y'idini umutungo w'umuntu ni gatozi kuri nyirawo. Ku buryo se uramutse utandukanye n'umuntu mutagabana 30-50. Keretse ari byo mwasezeranye, keretse mwarabivuganye mbere. Kuko mwe musezerana, twe ntago dusezerana akaramata cyangwa dusezerane kopi nk'iyo wowe usezerana. Urona mu bukwe yego usibye muri leta nibwo babigenza neza. Muri leta mwebwe musezerana, baravuga ngo ngiye runaka ngiye kubana nawe. Yego. Nkimara kumva icyo amategeko avuga, nemeye kuzabana dukurikije uko twabyemeranyijwe. No mu murenge? Mu murenge niko basezerana. Dukurikije uko twabyemeranyijwe. Muri Isilamu rero naho njyanye muri Isilamu cyane, ariko reka mbikubwire n'abatari babize babimenye. Ubundi ndahera muko abantu bagiye kubana, ubundi umukobwa ni umukobwa, umukobwa ntago ari umukoshwa. Biriya bintu ababyeyi bicarana bakajya mu biciro ngo uzampa miliyoni ngo hoya ngo mfite 800 ati ntago nayemera namwishyuriye amashuri. Reka mbanze mbaza ababyeyi baba bafite abakobwa mamubagurisha. Kabiri, ese njye ufite umuhungu njye mba nararareye mu ishyamba ko muvuga ngo ni ikamba ngo ryiza ry'ababyeyi, njye ntago mba ndikwiriye, ntago mba narareze neza. Cyo kintu rwose iyo myumvire muyikureho. Umwana wese ni umwana, umukobwa ni umukobwa. Inkwano ubundi nishimwe ry'umukobwa kwemeye kurongorwa, ntabwo ari ishimwe ry'ababyeyi ryuko ngo umubyeyi yareze neza. Gese narereye kwa Kabuga azaguhitana. Oya, inkwano ni itegeko ry'Imana. Umukobwa ni umukobwa. Qur'ani iravuga ngo muzabarongore ku nkwano mwabatanzeho. Sibyo? Bibiri kavuga ngo umukobwa nyine ni umukobwa ngo muzamukwe. Umukobwa agomba gukobwa. Ariko ntago umukobwa ari umukoshwa. Ntago umukobwa agomba kugurishwa. Ntago ari kujya mu biciro ngo yasinyemeranga yangaya ngo urona ngo namurihiye kaminuza kandi wenda ugasanga yiganye n'uwanjye. Ukagira ngo njye wanjye yigiye ubuntu. Cyo ni ikibazo. Rimwe na rimwe bakanga no kuwushingira umwana w'umukene ngo kubera ko ngo bwose ngo miliyoni 2 tuzamukosha ngo ubwo yaziduha. Ugasanga rimwe na rimwe bitambitse mu rukundo rw'abana ngo kwera katabona inkwano uko bagiye mu biciro. Abakobwa banyu ntago ari amatungo babyeyi. Mworohereza abana banyu ndetse n'abacu. Barebe urukundo mbere ya byose. Barebe urukundo. Hanyuma inkwano ni umusore n'umukobwa bayivuganaho. Yego. Bitewe nuko umusore afite ubushobozi, bitewe n'ubushobozi afite, umukobwa nibwo avuga ati nge uzankwa aya cyangwa se uzankwa iki. Ushaka no kuvuga ati uzankwe shenete. Cyangwa se uzankwa isaha. Birashoboka. Yego. Hanyuma iyo bagiye kubana rero umukobwa ntago yishingira, umukobwa agira umushingira. Ntago umukobwa ajya arangarahire ngo ngewe ngo tuzabana. Oya, umusaza w'umukobwa, ise w'umukobwa cyangwa se undi muntu wabiherewe uburenganzira n'umuryango niwe ushingira umukobwa. Nje runaka ngushingiye umukobwa wanjye runaka, mukazabana uko mwabyemeranyijwe ndetse municisha bugufi munsi y'amategeko y'Imana. Urabyemera? Nibyo. Menya n'ibindi bintu ntago narimbizi, mfite inshuti z'abizima ariko ntago kukanu nari nkazi. Mukazabana uko mwabyemeranyijwe ndetse municisha bugufi munsi y'amategeko y'Imana. Urabyemera? Nibyo nta bindi. Nawe uti ndabyemera. Ubwo deja gusezerana birarangiye. Birarangiye tayari. Ntago umukobwa yishingira, umukobwa baramushingira. Zugiye hariya urishingiye. Ako nako turakamenye asi twikomereze. Gusa buriya barabimenye uko bigenda. Bakunda kuvuga ngo umukobwa ngo abari mu nzu ngo bamushingira adahari. Umukobwa ntago yishingira, umukobwa baramushingira. Icyo bakora gusa iyo uwo mugenzi ugezweho, iyo bagiye kumutanga babanza kumubaza nimba kibyemera. Buriya bihakanye ntago yagenda. Avuze ati ngiye sinkibyemera, ukwe burahagarara. Hanyuma asi hari ikiganiro kimwe nabonye bivuga ati ngewe
maze kumirwa ati hari nabo nzi bakoresha imashini cyangwa se birongoza imashini ndetse birantungura cyane impita mvuga ariko se ibi ngibi ni bya bindi bya wa mubyeyi byo gutebya cyangwa se koko ntago ari ugutebya hano hanze biruzuye abantu bamaze gupfa mu mutwe bamaze gupfa mu bwonko hari abantu rimwe na rimwe usanga bakora ibintu bazi ko bari kwigirira neza ahubwo bari kwiroha mu muriro yego nkunda gutanga inyigisho z'abadamu hari abadamu bangahe twaganiriye bafite imashini mu nzu zabo ari umudamu imashini zibakorera imibonano mpuzabitsina izi za artificiel sinzi wenda nimba usanzwe ubyumva cyangwa ari ubwa mbere ubyumvise ari ubwa mbere wabyumvise ko bimbajije ariko barazifite reka mbwira aba bantu birongoza imashini reka mbivuge muri aya magambo abadukurikiye muratubabarira reka tubivuge mu magambo yumvikana bantu mwirongoza imashini bizabatera kanseri icyo ni icya mbere icya kabiri bizabatera kongera kubura ibyiyumviro by'imibonano mpuzabitsina n'uwo muyikorana ntaho bitandukaniye no kwikinisha noneho Sandra rimwe na rimwe ugasanga barazifite bafite n'abagabo babana hari uwo naganiriye nawe arambwira ati umugabo wanjye arangiza vuba ni nko kubika ati umunota umwe ni wo mwinshi ati iyo bibaye igihe kirekire ni umunota umwe n'amasegonda 30 mwabantu mwe muri kureba iki kiganiro umuntu uzi ko ufite icyo kibazo ivuze cyangwa uvuze umugabo wawe aho kugira ngo ufate initiative yo gucomeka imashini ubundi igikorwa imibonano mpuzabitsina ni igikorwa ngirana iyo uri kubikora wenyine ubwo n'uburyo bwo kwikinisha ukoresha imbaraga nyinshi cyane cyane ubwonko rimwe na rimwe rero ugasanga utangiye guturagurika imitsi yo mu mutwe utangiye kugira ibibazo by'amapararize utangiye kugira ibibazo byo kutarangiza ku badamu umudamu wikinisha ahura n'ingaruka cyambere guhorana ama infection kabiri kutarangiza ugasanga ngo umugore ngo baramurongora ntarangize ariko byaraturutse hehe mu kwikinisha igihe kirekire kutabyara ndetse rimwe na rimwe no kugira ibindi bibazo mu bijyanye n'imikorere y'imisemburo hari umukobwa twakoranye ikiganiro arambwira ati njyewe imashini nimfasha ati nyamara nigize no gukora ntago navuga ko ndi isugi n'abagabo rwose twaryamanye n'abasore atari ko imashini itandukanye n'abagabo nyine urumva ati se bitandukaniye ati imashini niyo ikora akazi neza kurenza abagabo atabagabo ntacyo bakora nuko yanyisubirije ikiganiro kiriho nyine urumva reka nkubwire Sandra muri iyi minsi nuko tubivuga nyine bamwe bakadutera amabuye mujye mutubabarira niba wumva ikiganiro nawe kitagufashije reka gutuka wagikoze kirekera abandi kiri bufashe kuko hari abo kiri bufashe cyane Sandra tutaje hano ngo tubivuge ni ibintu reka biri mu isi biba naga abantu banabimenya buryo umuntu hari umukecuru wakunze wanga ikintu cya mbere n'amakuru iyo turi aha turi kubwira isi yose yego wowe nudakuramo isomo rekera abandi barakuramo isomo hari ushobora kubikuramo ariko reka kuza gutukana muri commenting ikirayanga ibiki n'ibiki no nuwango muri iyi minsi ubuzima tubayemo buragoye abagabo bafite ama stress bafite iminaniro bafite indwara zitandukanye za diabete imivuduko n'ibiki byose none ibyo bibazo bikabatera kugira ikibazo cyo kurangiza vuba kudashyukwa hari n'abadutswe n'ingeso zo kwikinisha kubera ibigare ndetse n'iterambere bakikinisha nabo bagakurizamo izo ngaruka zo kurangiza vuba ndetse no kutagira ubushake kugira ngo babashe gufasha abagore babo kugera ku byishimo byabo noneho bagira ibyo bibazo abadamu babo nabo bagatangira kujya kwishakira ibisubizo mu mamashini kwikinisha kwipfubuza dore ngo hadutse amashyirahamwe y'abapfubuzi nako ngo nabunganizi ugasanga umugore ari gusahura umutungo w'urugo ari kujyana muri abo bapfubuzi ngo bamupfubure kandi mu by'ukuri uramutse ukuri iki kiganiro waza gukuramo igisubizo waza gukuramo inama icyagufasha nimba umugabo wafite ikibazo mudamu ukaba uri kureba iki kiganiro fata iyi nimero uze kunyemera ushyire hasi ku kiganiro fata iyi nimero uduhamagara utugisha inama tubafitiye ibintu byinshi twabaha bikabafasha ariko ikiruta ikindi dushaka no kubaha inama kuruta kubaha n'imiti kuko hari nk'umuntu Sandra uburwayi akaba adakeneye imiti ndatanga urugero hari nk'abantu baba bafitanye amakimbirane ese nk'uriya mugabo uri kwa muganga ufite kiriya kibazo
aramutse akize akamera neza bakamubwira inkuru y'ukuntu uriya mugore yamutaye mu bitaro arembye atumva atabona ahubwo yajya agira santima zo kumurongora ntago byakunda ni hahandi abantu baryamana nka mushikira musaza rero hari ingo ziba zikeneye ibiganiro usibye ko hari n'iziba zikeneye imiti tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi hari nk'umuntu wagize ibibazo byo kwikinisha bikamugiraho ingaruka zo kurangiza vuba hari umuntu wagize ibibazo by'amastress iminaniro bitewe n'akazi akora akagira ibibazo byo kurangiza vuba ndetse akagira ibibazo byo kudashyukwa cyangwa se ngo afata umurego uhagije bikamuviramo ibibazo uwo ngo akeneye umuti umusubiza normal ariko hari n'abantu bafitanye ibibazo by'amakimbirane ayo makimbirane rero mu by'ukuri ntabwo ushaka kugira ubushake ku muntu mufitanye amakimbirane noneho hari n'igihe ubugira bwaza watangira igikorwa wabitekereza bigahita bigenda igahita igwa pe sinzi niba warigezeho ngaho re hari umugani wo mu kinyarwanda nk'ijambo asi ngijambo ribi ryakoze akantu katari keza asiya we ntabwo nari merutse ahangaha cyakora nari nkumbuye ku gasaro none dukumbuye natwe dukumbuye pe none sasi n'abagore iriya mashini ikorerwa njya mbona hari n'abagabo nabo bazikoresha hari imashini nazo z'abagabo bakorera ibaho nayo ndaje nyikwereke ndaje nyisacinge nyikwereke hari inyine ati ndaje nyikwereke ndaje nyisacinge ase bari na tayara zifite ariko none sasi hari umugabo ari wumva kuko abenshi numvishe kare tugana mvuze ati abagore ni ibibazo byumvikana tumwikije abo nganira nabo atumugora ati none ubu ngubu namaze gupfa mu bwonko ariko nta mugabo byibizo rakubwira ati ngewe sha imashini mbo ntago kubera ibyo bintu naganiriye n'abo badamu byatumye nkora ubushakashatsi cyane yego nagiye kuri interinete ndasacinga ko ntabwo nari nzizi ndazisacinga ngera no kuri shop y'ahantu bazigurishiriza ngo ndebe koko kuko hari ibintu tubona kuri interinete ugasanga ibintu biri aho ngaho ntibibaho nageze no kuri shop y'aho bazigurishiriza ihendite udafite amadolari 500 ntiwayicyura ntiwayitunga zirahenze haba hari izibyibushye uwo mukobwa arambwiye ngo yatanze miliyoni niba ngo n'igice ariko hari n'iz'abagabo njye nabanje kugira ugutebya yarambwiye ati irahenda ntiwayigurira umukene hari n'iz'abagabo bakoresha ariko ni uburyo ni ukwikinisha n'ubundi kuko urumva igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ni igikorwa ngirana noneho uri kugikorana n'ikintu kitavuga kitumva ni ukwikinisha n'ubundi ntaho bitandukanye ariko reka mbabwire ko muri kwiyangiza umuntu wayikoreshaga shaka ikindi gisubizo pe kuko vuba cyane uraza kubona ingaruka kandi zitari nziza kandi nukuri mujye mwumva inama munazikurikiza umuntu rwose uzi neza yuko akoresha iyi mashini mu mibonano mpuzabitsina uhereye uyu munsi bihagarike ushaka ikindi gisubizo nimba urangiza vuba tugufitiye igisubizo ni ukuri dufite imiti ishyira abantu normal abantu barangiza vuba abantu bacika intege abantu igitsina cyabo kidafata umurego uhagije abantu bikinishije bakagira n'ingaruka zaturutse mu kwikinisha nko kuribwa umugongo bya hato na hato kutagira ubushake ukumva nta bushake ufite bw'imibonano hari n'ukuntu bashyukwa ibice akajya ashyukwa ibice igitsina ntigifata umurego uhagije ni ukuri nababwira ngo tubafitiye igisubizo ariko mureke kwiyangiza kiba ibintu biteye ubwoba ariko birahari pe birahari kandi bireze ariko nababwira ngo kurushaho kwitekerezaho niko kurushaho kugira ubuzima bwiza kuko uyu munsi urabikora ukumva biraryoshye ukumva ni byiza ariko tekereza kuri ejo uko bizagenda aho nagiye muri Tanzania sangaho ikintu cyeze cyane n'amarozi ariko nabonye no mu Rwanda ibintu bisigaye bikaze hano bararuga ugasanga umuntu yaroze undi kutabyara ugasanga umuntu yaroze undi kubyimba inda ugasanga undi yaroze undi kubyimba amaguru ntago byoroshye ubundi iyo mashini njya mbona umukobwa witwa FOFO ari wipostinga ahubwo hari na video yashyizeho ari kuyikoresha wayibonye he
hakasi uburi hejuru cyane reka nze nyikwe uburi hejuru cyane wa mubyeyi wanga mazimwe abantu ngo ahabona fofo ntadutera amabuye ngo tumushyize hanze oya none se sabishyira hanze we waravuga ati akazi kanye ni ukwicururiza umuzigo Imana yanyihere ubwo se icyo gihe bari gucuruza umuzigo oya sana ni ukuri njya mvuga do ngaho reba ko ntuyishyire kuri kamera oya ntabwo nyishyira atazanca kubeshya ngaho wayikuye he si ni kuri social media nose ntabishyira kuri social media simuzi ntaho twahuriye nabibonye kuri social media nese wasiwe ngaho reba social media niwe siwe ndakubaza niwe siwe njyewe nawe nari nabonye iyo nikuye kuri TikTok yego ko oya reba witangara utarebye reba mana yanjye ko biteye ubwoba ibi bintu ndavuga imashini bakajya bagira ngo ni ibintu mba ndi gupapira oya zirahari barazikoresha ariko mu by'ukuri no kwiyangiza none se ikibazo mise nibaza hari igikorwa koze njye ntabashe kuvuga nkahita nibaza oya si wiseka nukuri nkahita nibaza ukuntu uri kubicamo amarengane oya nyine ibi wa mugani wawe ni ukwikinisha nyine ni ukwikinese nubonye ko ashyizeho uduca ariko si nawe ujya ugira ibanga muntu nese uri kubicamo amarengane yawe yesi ndi bubivuge wenda ndabizi ngo hari igikorwa koze wimbeshye ariko sha cyo reka nkubwire sha iyi social media iraza kudukorera ibara iraza kudukoresha n'ibidakorwa njye TikTok ntago nyibaho nayibonye kuri TikTok rwose umva ari fiyeri ari kubikora rwose n'isura irimo pe none se ubwo yagutukira iki nta kintu wabimubwiye fofu w'abandi nta mutima mubi ni ukuri nta mutima mubi aba afite akana abakoze niko kabakazi si yasetse yapfuye ubundi njyewe nsanga mbona abantu bakina porono badashyiramo amaso iyo ni porono mwa ntatari porono se ni porono yo kwikinisha reka ahangaha barimo yikinisha ubone se biterwa n'iki nanone ikindi kibazo tukibaza kuba umuntu yabishyira kuri TikTok oya we aba ari muri marketing we niko kaza akora arabyivugira marketing ise yo kwerekana uko imashini ikora cyangwa se ni iki ntago mbiza aha ntago nakubwira icyabagamije pe kuko urumva kuko njye abo twabashije kuganira bo hari babiri twaganiriye umwe ngiye kuvuga noneho ari kunkubita oya we muvuga amazina oya ntago nengeye kumuvuga umuntu twariganiriye yarambwiye ati umugabo wanjye afite topic ikomeye cyane biragoye kuba hari umuntu nasambana nawe biragoye kuba namuca inyuma atubwo rero nahisemo kwishakira igisubizo ngo nyine yaraza agakora ibye akarangiza akagenda ubundi nanjye nkishakira imashini nkimara umubabaro n'agahinda ubundi bikarangira ndabwo ari byiza nuko mwabiganiraho ukamubwira ko yakwivuza agakira akajya normale hanyuma akabasha kugushimisha ko bundi igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina mu by'ukuri navuga ngo niryo shingiro ry'umuryango iyo kitagenze neza inshuti zanjye mumpe comment nubwo waba ufite amafaranga angana gute nubwo waba ufite ibyo kurya bingana gute nubwo waba ufite inzu nziza gute ariko igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kitagenda neza umva urugo ruba ruri mu manegeka hanyuma si nkawe wabashije kubona ifoto y'umukobwa mwiza fofo ni umukobwa mwiza ndabona navuga ngo yambaye uko yavutse ari muri icyo gikorwa ni imashini nihe nama wamugira namugira uyu ni umukobwa ukiri mutoya cyane ejo akeneye kubaka umuryango fofo wava mu byo urimo kuko ejo uzubaka umuryango kuko hari n'ikiganiro nakurikiye ejo bundi avuga ati genza nzashaka tirose genza apfa ntashatse ati genda mu rukundo ngomba gushaka nakubwira ngo ibikorwa nk'ibi nta nubwo bibereye umunyarwandakazi vraiment sha nukuri nakugira inama nkabwa nti icyambere uri muri yangiza kabiri tekereza umwana wawe kuko social media bizagumaho mpaka tekereza umwana wawe fofo uzareba bino bintu
rero rwose nakugira inama okay ujye ukunda kuvuga ngo nta muntu n'umwe ushaka kugira inama ngo uko ibyo wagiyemo bigiye mubizi ngo unabishaka gufite impamvu zawe ariko ntago twabura kuvuga kabafite umunwa turavuga nyine dufite kuvuga ntago wabona ibintu nk'ibi biri gukorwa ngo ubirebere niyo nama namugira no guhindura imitekerereze ntago byoroshye muri iyi minsi ndakanyagwa iterambere riratuzanira byinshi umuzungu araza kudukoramo akazi umuzungu nyine umuzungu werega bari mu kazi umuzungu ari hejuru cyane umuzungu areba ikibazo gikomeye cyugarije isi atereka nze mbashakira igisubizo sha ubundi agafata ifaranga none se ubwo urumva nimba yarakoze imashini yo gukora akazi ari mu kazi hanyuma abo bantu rero asi hari ikintu wakomeje ngo urabafasha hari ushobora kuvuga ati niba narabigiyemo biba byaragiye mu mutwe nkapfa mentally ntago byashoboka yuko nakira oya urakira erega ikintu cya mbere ni ukumva ko ibintu bishoboka ari abantu bafite ibyo bibazo nyine tubavura duhereye mu mutwe kuko aba yaramaze kwangirika ubwonko dufite amaproduct menshi atandukanye tubafashisha nyine akajya ku murongo ikindi kandi hari nk'abantu bajya bavuga ati muganga ndashaka kuva ku itabi ndashaka kuva ku nzoga we muntu wa mbere niwe ugomba gufata icyemezo cyo kubireka uyu muti ugiye kugufasha kurinda ingaruka ariko uyu muti ntabwo uzagufasha kubireka nese umuti uzagufata ugiye kwikinisha ukubuze mbere na mbere banza wisetinge muti ibi bintu ni bibi hanyuma twe tuzagufasha guhangana n'ingaruka byaguteye ariko ntago wavuga ngo umuntu ngo arashaka kureka inzoga ajya araranywe ikaziye banza muri wowe wumve ko ibyo bintu ugomba kubireka hanyuma tugufashe kureka niba ngoga ikaziye unywe ebyiri cyangwa eshatu icyo iyi miti gufasha turayifite imiti yo kureka inzoga yo kureka itabi nigukuramo iriya nikotine y'itabi iba yarakugiye mu mubiri nituma uhora urirarikiye nigukuramo ziriya nyine hari ubundi hari ubumara bigusigamo aribwo butuma uhora ubirarikiye ariko ntago wowe ubwawo uri buze kugira gute kukubuza kunywa itabi ugiye kurinywa kuko hari n'abantu barinywa kubera agashungo ikigare agashungo y'ikigare mu yandi magambo hari umuntu baje ngo umugabo umeze nk'inkoko ku ruhande hariya uri kumva iki kiganiro ati hanyuma se nawe uranyica umugabo umeze nk'inkoko ubwo ni wa muntu urangiza mu masegonda 30 umeze nka sitati hako se biba byaratewe n'iki umva n'ikindi kibazo ari kubaza ngo umuntu ufite agatsina gato ngaho re nikabajije mbo hari abantu bafite igitsina gitoya ariko kingana ariko wavutse ariko kingana ariyo mikurire yacyo icyo ntago wacyongera ngo bishoboke ahubwo ari umuntu ugira igitsina gitoya kubera kwikinisha none uko wikinisha kikideforma kikava no mu mwanya wacyo kikigonda uwo tuma umuti wo kukigorora kigasubira ako se uko Imana yakuremye ko ari uko iyo miti navuze uko Imana yakuremye icyo yaguhaye ni icyo ariko noneho hari umuntu kiba gitoya kubera kwikinisha kwikinisha bigira ingaruka nyinshi bigira ingaruka mu kugwingira kw'igitsina kugira intanga z'ibihuhwa kurangiza vuba gucika umugongo bya hato na hato kugira amazinda kwikinisha bitera ingaruka nyinshi cyane kugondama kw'igitsina kwideforma abantu nk'abo rero bafite ikibazo cy'igitsina cyagwingiye ariko byaraturutse mu kwikinisha abo nabo tubaha umuti ukakigorora kikongera kikamera neza kigakura kigasubira kuri normale yacyo ariko wa muntu rero wavukanye nyine ariko yavutse nshuti yanjye nakubwira ngo uwo nakubwira ngo agufite uyu muti azaba agiye kugutuburira kera nenzi ko mu byo numvaga najyaga numva ngo abasore barikinisha abagabo ntabwo nenzi ko umugore yakikinisha yo sha barikinisha bibi cyane ahubwo kadosos wakuyeyo iki muri Tanzania sha muri Tanzania ikintu nakuyeyo special umuti wo gucimye yego none se ubwo niho bayigira nakuyeyo ibintu bitatu nakuyeyo umuti usuzuma amarozi ayariwe mu biryo n'ay'amahuherano ni umuti ushyira mu mazi
ugaciramo ukabibona ko bakuroze nyine hari ibimenyetso bigaragara n'umuti wo guca imyeyo n'uwo gukuza igitsina ngahore n'amahugurwa twari twagiyemo nk'abantu b'abavuzi ariko n'amahugurwa twamazemo ibyumweru 2 yagenze neza nahungukiye ubumenyi bwinshi. Rero Tanzania rwose ku bantu barozwe bari hejuru cyane, hari nabo twahuriye bavuga ibintu nkumva mfite ubwoba yego kujya bavuga ibintu ngo babatereza ibintu ngo byo kugaruza ibyibwe ndavuga ati reka tata dusoza nicyo abwira abadukurikiye asi watanze inama nyinshi wa magani haruza hano akumva n'ibyo bintu yaratangiye kubikora akavuga ati nyamara icyo nabwira abadukurikiye ndagaruka cyane ku bantu babaswe n'indwara yo kwikinisha nyaboneka ni mubireke nagari ibintu byiza ni ibintu byiza ku muntu uri kubikora aba yumva biryoshye aba yumva ari firingi ariko ikintu kiba kibi kubera ububi bwacyo n'ingaruka zacyo kuri uyu munsi nababwira ngo ni bibi bireke. Kabiri nabwira abantu bashaka kutugana yuko rwose amarembo arakinguye, waba ushaka inama waduhamagara, waba ushaka ko tuguha ibitekerezo. Hari n'abantu noneho hari n'akandi kantu nakuye muri Tanzania batwigishije uburyo bwo kwihangira umurimo, ko twahugura urubyiruko abantu badafite akazi tukabereka uburyo ki bashaka kwihangira imirimo. Abantu nabo bumva twakwigisha ko uburyo bwo kwihangira umurimo nabo baduhamagare tubigishe biturutse ku cyo ushoboye. Ikintu icyo ari cyo cyose waba ushoboye twakwereka inzira wakoresha ukabasha kwihangira umurimo. Uratanga nimero yawe ariko tuze kwishyira ku kiganiro harushaho kumva ikiganiro akakirangiza. Uyu munsi abantu bariga barasohoka umunsi ku munsi ariko imirimo ni mikeya. None se uzategereza kujya guhabwa akazi kandi akazi ni gakeya. Ibyiza iga numara kwiga wige n'uburyo bwo kwihangira umurimo. Batwigishije ku bintu byinshi, kwihangira umurimo ukoresheje ubuhinzi, kwihangira umurimo ukoresheje ubworozi, kwihangira umurimo ufata ikintu kimwe ukagihugurirwa nawe ukagihugura abandi, gukora imirimo y'amaboko, ubudozi. Nyine batwigishije ibintu byinshi twahuguramo abantu. Navuga ngo rero abantu badafite akazi cyangwa se bafite akazi bakeneye n'ibyo kunganira akazi kabo nabo baduhamagare tubagira inama biturutse ku cyo ushoboye. Ariko nubwo nakomeje kuvuga ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere gusa n'abantu bafite ibibazo by'amadiyabete, ibibazo by'imivuduko y'amaraso, abantu babuze urubyaro mu buryo butandukanye, abantu bafite ibibazo by'ama-infection, abantu bafite ibibazo by'uruhu, abantu bafite ibibazo by'ibisebe. Nk'ubu mfite umuti uvura igisebe ku rwego rwo hejuru. Bya bisebe ngo by'imifunzo bimwe biba byarananiranye mfite umuti ni nko kurebaho. Abantu bafite ibibazo by'imitekerereze ugasanga umuntu ahora arwaye umutwe kubera gutekereza cyane, kubera stress, kubera iminaniro, nababwira ngo abo bantu tubafitiye igisubizo gusa nimutugane mumenye n'amakuru. Ubishoboye wadusura aho dukorera, ubishoboye watuvugisha, ari abari hanze y'igihugu tubaha inama ndetse n'ibyo bakeneye tukayiboherereza dukoresheje iposta cyangwa se ubundi buryo twaba twumvikanyeho. Ndetse n'abari mu gihugu uraduhamagara tukakubwira uburyo twakugezaho serivisi zacu. Nimero yanjye ni 078 52 42 049. Yo wayihamagara ibiriho cyangwa se ukananyandikira ukoresheje WhatsApp. Uraza kuyidushyira ku kiganiro ubishaka azakuvugishe nta kibazo. Urakoze cyane Imana igumugisha. Urakoze nawe. GASARO TV.